ku munsi w'urubanza ntabwo Imana izabaza umuntu ngo uyu tumubabarire, ahubwo uzajya imbere imirimo yawe, uko ugenda, uko uvuga, uko wambara, uko urya, uko uryama, ibyo ngibyo nibyo bizajya imbere y'Imana. Ubwo rero gushaka Imana bisaba ngo ube uri umukene, nta nubwo bisaba ngo ube uri umukire, ntibisaba kuba ufite amahoro cyangwa utayafite. Igihe cyose umuntu ari mu isi akeneye kugira gute? Gushaka Imana. YESU ashimwe bakunzi b'Ikamba Karuvari TV, mugire amahoro. Amazina yanjye rero banyita Rwankuba Hassan, narinje kongera kuganira namwe amagambo y'Imana. Munyemerere rero mbere ya byose dusenga Imana, kandi nkushishikariza gukora subscribe ugakanda no kunzogera. Reka dusenga Imana kubw'amagambo tugiye kumva, ubundi dukomeze. Mana nyiribihe, Imana ikomeye, Imana yumva gusenga no kwinginga, akanya nk'aka nongeye kuboneka imbere y'ubwiza bwawe, nyemera n'aba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugiye rero kuvuga amagambo yawe Mwami, nyemera Data akore ku mitima yacu, agire cyarema mu bugingo bwacu, udushyigikire, utubere ibendera. Nyemera Kristo mwiza ufata umwanya we wo kuryumva, umuha umugisha utagabanyije, kandi umwagurira imbago kuko uri umubyeyi, kuko watugize abahesha b'umugisha, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. YESU ashimwe rero, ndizera mumeze neza. Kadusome ijambo ry'Imana. Turarisanga mu Bami ba kabiri bice 20 umurongo wa 2. Handitse amagambo avuga ngo Hezekiya yerekeza ivure atakambira Uwiteka ati, nimwakire neza ijambo ry'Imana. Ijambo mbazaniye uyu munsi ni ijambo rivuga ngo aho gutabariza nihe twatabariza, cyangwa mu yandi magambo Imana itwigishe kumenya gutabaza. YESU ashimwe cyane. Iri ni ijambo ushobora kumva mu nteruro ntoya, ariko rigira ingaruka nini ku buzima, kuko hari abantu bataka nibatabarwe. Ugiye nko mu bihugu biba birimo intambara nibwo wabimenya. Umuntu akarinda apfa barebera kubera ko atahawe ubutabazi. Ariko nge ndarimo ndavuga kuri twe abakristo, cyangwa undi muntu wese ushaka kuba umukristo n'ibigendanye nabyo. Gutabaza ni ikintu umuntu akenera mu buzima, biterwa naho uri n'umwanya urimo. YESU ashimwe cyane. Umugore umwe bigeze bamutera amabuye, barimo bamutera amabuye bamushyira Kristo. YESU arangije abararanganyamo amaso, yubama hasi yandika ku butaka. Arangije ababwira ijambo rikomeye, arababwira ngo utakoze icyaha uyu muntu ntihagira umutera ibuye. Ngo nuko bo bisubiye mu mitima yabo, umwe kuri umwe baragenda barashira. YESU arangije aramubwira ati, ari ugutewe ati nawe, ati rero genda ntugakore icyaha ukundi. Uyu mugore rero kuba yarahungiye kuri YESU byagize umumaro. Ndagira mvugane kwanza n'abantu batarakira YESU umwami n'umukiza, yuko guhungira kuri YESU bigira umumaro. Rero iyo umuntu ahungiye ku wundi muntu, birashoboka yuko ubutabazi atabubona, ariko iyo umuntu ahungiye kuri Kristo abona ubutabazi. Twagiye tubona abantu baza bakanyuraho bafite imbaraga, bafite gukomera, bafite icyubahiro, ndetse nawe wabavugiramo kuko babaga bafite igitinyiro. Ariko ngo umuntu ni umurama utumuka, umuntu ni uw'igihe gitoya. Hari igihe rero umuntu ayibona nk'ukome kandi ari uw'igihe gitoya, kuko aho tuva tukagira twese dukeneye gutabaza. Aya rero ni ijambo dusomye muri Hezekiya, mu Bami ba kabiri ari Hezekiya. Uyu mugabo tugiye mu mateka ye yavukiye ibwami. YESU ashimwe cyane. Ibaze rero kuba umuntu aravukiye ibwami ariko agatabaza. Ni ikimenyetso cy'uko muri ino si nta gakondo tuhafite. Mwene data, ushobora kugira vewiti, ukagira inzu nyinshi cyane, ukagira amafaranga, ukagira umugore n'urubyaro, ariko byange bikunde tuzaguherekeza. Kandi ngo ntago baguherekeza uri inyuma, tugushyira imbere, tukaza tugukurikiye. Ahantu tugushyira, aha abafite ubutunzi n'ubushobozi bo bashyiraho n'amakaro. Hari n'abatabayashyira, ariko icyo tuzi tugusigaho. YESU ashimwe cyane. Birababaje rero kubona ufite imodoka nziza, ufite abana beza, ufite ibintu byose byo mu isi, ariko ntugire Kristo. Kambabwire ku mbaraga h'akantu gatoya. Muri ino si tugengwa n'imbaraga eshatu. Hari imbaraga z'amafaranga,
izo benshi nibo birukankaho cyane. Hakaba izindi mbaraga zitwa iz'imiryango. Umuntu akaba avuka ahantu hakomeye agendana n'abakomeye, izo mbaraga z'umuryango zikajya zimugirira umumaro mu bihe bitandukanye. Hakaba rero n'imbaraga z'umwuka wera. Rero nkubwira ngo izi mbaraga z'umwuka wera zo iyo umuntu azifite niho hahandi usanga umuntu atarize ariko abayeho nk'uwize kuko afite Imana muri we. Ni hahandi ubona umuntu ubuzima bwe bwashyizweho akadomo ariko kuko afite izi mbaraga salabone standomenebi akongera akagirirwa icyizere cyo kubaho kuko Imana yacu ikorera muri byose. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugabo rero Hezekiya nimutangazwa nuko yatabaje, nawe yagize ibimugora. Ntabwo ibyamugoraga bijya bireba icyubahiro. Yesu ashimwe. Nawe ufite ibintu bikugora bitareba kuri umukire, bitareba kuri umukene, bitareba ko urwaye cyangwa utarwaye, ahubwo icyo bishaka ni wowe. Uyu mugabo rero nawe yari afite ibimugoye, nyamara yari akomeye, yacagaho abantu bakubama. Namwe murabizi icyubahiro cy'umwami. Kandi icya kabiri, ntabwo ibi bintu we none ari ibyari ibyaduka, yari yaravukiye ibwami. Yesu ashimwe cyane. Avukira ibwami, avuka ari umwana uzi inzira y'Imana, avuka ari umwana uzi agakiza neza atari umwe ubivanga, avuka ari umwana uzi ko kutakora icyaha ari bigira umumaro, avuka ari umwana uzi yuko igitsure cy'Imana gihora ku nkozi z'ibibi, avuka ari umwana uzi Imana neza neza. Ngakure rero akimara kwima ingoma, akimara kujya ku ngoma, ajya ku ngoma Abisirayeli baratanye, bamwe barasubiye inyuma, barubatse ibigirwamana, haba bafite ukundi kuntu bagenda. Uyu mwana we yumva kuko bikwiriye kugenda akwiye kuyikurikiza Imana gakondo, Imana ba sekuru Dawidi, Imana ba Isaka. Aravuga ati ngiye sinzagenda nkabo. Nkubwira ngo ntugende nka runaka nanone, ahubwo genda nkawe, kuko nugenda n'undi muntu ahari we ntagakijijwe, ahubwo afite izindi nyungu arimo ashaka. Ahari wasambanira mu murimo, ahari we ni igisambo, ahari wagenda agivuga abakozi b'Imana nabi. Ariko ndagusaba ugende nkabo kuko agakiza ni ikinege. Nkubwira ngo ku munsi w'urubanza ntabwo Imana izabaza umuntu ngo uyu tumubabarire, ahubwo uzajya imbere imirimo yawe, uko ugenda, uko uvuga, uko wambara, uko urya, uko uryama. Ibyo ngibyo nibyo bizajya imbere y'Imana. Bivuga turebye dushingiye ku bw'iyi mirimo ye tuzamuha hejuru. Icyakora Yohana bivuga neza ngo bakundwa ngo ubu turi abana b'Imana, ngo kandi ko tuzasa ni kuramenyekana. Gusa icyo tuzi nerekanwa tuzasa nawe. Abo ni abamwubashye. Nkubwira ngo nawe utarubaha Imana, ngwino Yesu araguhamagara, agufitiye ibyiza byinshi. Twabonye abari bapfuye, Yesu yazahuye. Twabonye abari bihebye, bishwe n'ibihe bigoranye, Yesu abagirira neza kuko ni umunyembabazi kandi yoroheje mu mutima. Ngo uyu mugabo rero yavukiye ibwami, akurira ibwami, atangira gushaka Imana. Ntabwo rero gushaka Imana bisaba ngo ube uri umukene, nta nubwo bisaba ngo ube uri umukire. Ntibisaba kuba ufite amahoro cyangwa utayafite. Igihe cyose umuntu ari mu isi akeneye kugira gute? Gushaka Imana. Ngagenda akuraho ibizira byose. Cyangwa uyu munsi tugakuraho ibizira. Niba wasambaniraga mu murimo, nkubaza ati wiruhiriza iki? Niba wakoraga ibyaha ukibwira yuko Imana itakureba, Imana ibikureba. Kuko reka nkubwira akantu, ijisho ry'Imana ribera hose. Dawidi abivuga neza ati naguhungira imuhengeri naho wansangayo. Yesu ashimwe cyane. Bivuze ngo Imana igendera muri twe. Pawulo abivuga neza ngo mbese nimuzi ko muri insengero z'umwuka wera. Ibaze rero kuba uri urusengero ugakora icyaha uzi ko Imana itakureba kandi ubwawe uri urusengero. Numvisha hari abagushijwe ngo na korona, ubwo ntago bari bahagaze. Hari abasubijwe nyuma nuko ngo Yesu atarimo akora ibitangaza. Nkubwira ngo igitangaza ntago ari ikintu umuntu ategura. Igitangaza ni ikigutunguye. Kibaye wari ukizi ko kigiye kubaho, ntago cyakwitwa igitangaza, ahubwo cyakwitwa ikimenyesha nkuru. Yesu atugirire neza. Ngo rero uyu mugabo yihate gushaka Imana, atangira gushakashaka Uwiteka. Ngo amare kugera ku bwiza bw'Imana, amenya yuko ikintu cya mbere akwiye gukora, akwiye gusenya ibigirwamana. Iyo dushatse Imana dusenya ibigirwamana, dusenya amacakubiri, dusenya ubuhehesi, dusenya ubwibone, dusenya kudaca bugufi, dusenya amagambo menshi, dusenya imbaraga zose zitavuga Imana.
bitewe mu mitima yacu, kuko ikintu cya mbere Yesu akorera umuntu amukuraho ibyaha. Muririmbyi aririmba neza ngo yanyishyuriye ya myenda yose, ngo yamanaguyeho bya byaha. Rero nawe reka Yesu yongera tweze bundi bushya. Uyu mugabo asenya ibigirwamana. Ikigirwamana cyawe cyaba amafaranga, ukajya wumva nta kindi wakora uretse kugira ngo ubone amafaranga. Ikigirwamana cyawe cyaba umugabo, ukumva ko umugabo atariho utabaho. Ikigirwamana cyawe cyaba pasitoro, ariko ndakubwira neza neruye ngo shaka Imana ku giti cyawe, Uwiteka bari ukubera Imana. Ngo nuko uyu mugabo rero gashaka Imana, garangije neza arayibona, asenya ibigirwamana, asubiza abantu ku murongo. Nkubwira ngo ahantu uri hose aho Imana aguteretse, kora ibyubahisha Imana, wikora ibitukisha izina ry'Imana. Ushobora kuba uri umumotari, ushobora kuba uri umuganga, tanga customer care nziza. Ushobora kuba uri umushoferi, twara abantu neza, wigenda usimbagurika. Ushobora kuba uri umukozi wo mu rugo, unyurwa n'umushahara uhembwa. Ushobora kuba uri umusirikare, kora akazi uko bishinzwe, kuko imirimo yose fatanyirizwa mwe kutuzanira ibyiza. Ngo nuko rero ngo uyu mugabo amare gushaka Imana yishyikiriye, bukeye kabiri umugabo ararwara. Yesu ashimwe cyane. Bukeye kabiri ararwara. Ngo arware, Imana yohereza umuhanuzi witwa Yesaya mwene Amosi. Ngo uyu Yesaya mugera aramubwira ati, wowe Ezekiya raga ibyawe kuko utazava kuri iki gisasiro. Ezekiya iryo jambo arita mu gutwi. Haleluya. Arite mu gutwi, we niyatekereza ibyo Yesaya atekereza. Ahari Yesaya yibwiraga yuko ari burenga umudugudu, uyu Ezekiya akahita atanga. Ahari yibwiraga yuko ari bugere mu rugo, akahita abona undi umubwira ati umwami aratanze. Ariko kwibwira ko abantu siko kw'Imana nshuti yanjye. Hari abakubona ko usuzuguritse, ariko Imana izakugira neza. Hari abakubona ko ari cyo utazigezaho, ariko Imana izagira ikikugezayo, kuko nifite byose mu buzima bwayo. Hari abihebye bishora mu byango Yesu ntago arimo arakora. Yesu arakora n'uyu munsi twamubonye, kubera yuko kuba utapfuye niyo ni neza y'umwami. Rero nyurwa n'ubuntu bwe. Yarangije umumwa Pawulo andikira Abaheburayo, arabwira ngo ubwo tugoswe n'igicucu cy'abamya bangana batyo, ngo twiyambure ibituremerera, ngo ni icyaha kibasha kutwizingiraho, ngo ahubwo dusiganirwe aho Kristo ari, ngo kuko niwe buye ryanzwe n'abubatsi, ahubwo ku Mana ryakomejwe, ngo kandi ngo kubw'isoni z'umusaraba ngo yihanganiye kugira ngo asingire ibyishimo byari byamushyizwe imbere. Nawe singira umunezero Yesu yagushyize imbere. Wihangana, witeshuka, wikora ibibi, kuko ubona ibihe bitarimo bikugibera byiza. Ihangane, ngo yihangane isoni z'umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere. Ngo ubu yicaye iburyo bwa Se, nawe hari wazicara iburyo bw'Imana, kubera ko wabashije gukiranuka. Ngo uyu Ezekiya rero ngo yumviye inkuru, inkuru y'incamugongo. Kuba warakijijwe ntibyakubuza kugira inkuru y'incamugongo. Kuba waramenye Yesu ntibikura ko ari inkuru y'incamugongo. Ariko icyo nzi neza cyo nuko Imana itabara abayo. Icyo nzi neza cyo nuko Imana irengera ubwoko bwayo. Kandi nawe ushobora kuba byanze uyu munsi. Umwanditsi wa Zaburi ibice 30 avuga ijambo ryiza, ngo ahari kurira kwararira umuntu, ngo bwaki impundu zikavuga. Abo bagusuzugura bazabona Imana ikugira neza. Abo bakubwira amagambo agusesereza bazabona Imana ikugira neza. Abo bakubwira ko ntacyo ushoboye bazabona Uwiteka gutabara. Abo bavuga ko wasaze kandi ukurikiye Yesu bazabona ko wasaze neza. Pawulo yandikira abantu Abakorinto aravuga ngo niba dusaze, ngo tusaze ku bwa Kristo Yesu. Ntabwo twe tugisazwa n'ibyisi, dusazwa no gushaka umwami Imana. Ngo nuko rero uyu mugabo ngo yerekere ivure, aherekere ivure. Kugivura ari ibintu bitatu ugomba kuhajyana. Cya mbere ugomba kuba ufite amakuru, cya kabiri ukaba ufite guca bugufi, cya gatatu ukaba wizeye. Ngo rero icya mbere, iyo umuntu afite guca bugufiya, ayo Imana arasenga Imana ikamwumva. Iyo umuntu afite amakuru agubwa neza. Pawulo andikira Abaroma arababwira ngo Abayuda barusha icy'abandi, ngo mbese gukebwa kumaze iki? Ngo Abayuda barusha abandi, ngo babarushaho ko bagendana ibyavuzwe n'umwami Imana. Cya mbere rero ni amakuru. Niba Imana yaravuze ngo nzagutabara, wewe wikiheba, ahubwo tegereza Imana. Niba Imana yaravuze
yaravuze ngo nzakuzamura wikirwanirira, niba yaravuze ngo izaguha umugabo witeshuka ku nzira, niba yaravuze ngo izaguha inzu we witangira kujya amayira yandi, wijya mu bapfumu kuko utabona urubyaro, ahubwo ikomeze ku mwami. Kuko Yobu yarabihishuriwe ibi, arangije avuga ijambo rikomeye mu bice 42:2 aravuga ngo nzi yuko ushobora byose ngo kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Ibyo byose bigutera bishaka kugukura mu mugambi w'Imana. ngo uyu mugabo rero amenye iby'ibintu bitatu ko abifite, yerekera ivure. Abantu batazi ivure ni mu iruhande rw'uburyamo bw'umugore, bivuze ngo ni ahantu haciye bugufi cyane. Arangije atakira Uwiteka, abwira Uwiteka ati wibuke, atangira kwibutsa Uwiteka imirimo. Nawe ugira icyo wibutse Uwiteka, aho wagiye ugira neza uzi, wibutse Uwiteka nawe arakurengera. Wibutse Imana irumva gusenga kwawe. Ahari wakoze imirimo myiza, abantu ntibabifata uko byineza, ariko Imana yarabibonye, ngo nawe yerekeze ivure, ngatakambira Uwiteka, arengenga ati wibuke imirimo yose nagiye nkora. Nawe niba utarakora n'umurimo, tangira umunsi ukora umurimo, kuko umuntu yibukirwa ku mirimo ye. Yesu atugirire neza cyane. Ngo ararimo aratakira Uwiteka, nkubwira ngo wari wazanye inkuru mbi, ijwi rimuzaho, ramubwira ati genda kwa Ezekiya, hari icyo nshaka kubwira Ezekiya. Mubwire ngo ku myaka ye azabaho nzongeraho 15, ngo kandi ngo nzamukizana n'uyu murwa, ngo kubw'Uwiteka no kubw'umugaragu wiwe Dawidi. Nawe rero wazanye inkuru mbi, yongera azana inkuru nziza ku buzima bwawe. Waza kubwira ko bicitse, yongera aza kubwira ko ari Imana ikoze. Waje kubwira ko ntacyo uzimarira, aza kubwira ko ari cyo uzimarira. Waje kubwira ko business iri guhomba, aza kubwira ko business iri kunguka. Waza kubwira ko udakijijwe, agaruka kubwira ko none ukijijwe kubw'impinduka wakoze mu buzima. Ngo nuko uyu mugabo rero ngo yumva amakuru, ngareka arangije abwira umuhanuzi ati niki kibinyemeza. Imana arangije aravuga ngo mbwira ikimenyetso ushaka. Ngo uyu Yesaya, uyu Ezekiya abwira Yesaya ati ngi ikimenyetso nshaka, ndashaka yuko Yesaya aramubwira ati mbese urashaka uko igicucucucu cyawe kijya imbere ho intambwe 10 cyangwa kijya inyuma intambwe 10. Ngo uyu mwami aravuga ngo biroroshye ko cyajya imbere. Haleluya, biroroshye ko cyajya imbere, aho kuko ari ibintu byinshi bitujya imbere bikatuzitira. Ariko aravuga ngo igicucucucu gisubire inyuma. Nawe ugira ibintu usubize inyuma mu izina rya Yesu. Gira ibintu utesha agaciro mu izina rya Yesu. Gira ubwo burwayi bubwire ngo subire inyuma mu izina rya Yesu. Ubwo bukene bubwire ngo subire inyuma. Abo barozi babwire basubire inyuma. Abo baturanye mutumvikana, subiza inyuma urwo rwangano, subiza inyuma iryo shyari, subiza inyuma ubwo busambani. Intambwe 10 bijya inyuma mu izina rya Yesu, kugira ubone ikimenyetso cy'Imana. Ngo nuko uyu mugabo Yesaya yinginga Uwiteka amukorera ibyamusabye. Umugabo abona kumenya ko Uwiteka ko kazamukiza. Nawe rero Uwiteka yabasha kugukiza. Menya aho gutabariza gusa, ntago ari mu kabari batabariza, hoya wikishuka. Ntago ari muri boîte batabariza, ntago ari mu bapfumu batabariza. Ni gute umuntu akubwira ngo agupfumurire, aba mu nzu z'ibyatsi ntiyabasha kwigurira inzu, akakubwira ngo aragukemura ibibazo. Ubwo ni n'ubwenge buke, tuvuye mu mwuka tukajya mu mubiri ho gato. Wowe tabaza Yesu, niwe muremyi w'ijuru n'isi, niwe guhumeke mu mwuka ufite. Mwibutsa yuko kambabwira aka kantu, ubundi umuntu ntago ajya apfa ate ngaravangiwe. Ntago mvuze we gupfa nk'uko twe tubizi. Ubundi ijambo ratubwira mu itangiriro ngo tureme umuntu ase nkatwe, ngo nuko ngo babumba umuntu, ngo Uwiteka muhumekera mu mwuka we. Uriya mwuka Uwiteka agushyizemo nibwo bugingo bwawe. Niwe uzasubira ku Uwiteka cyangwa ukajya kwa Satani. Rero kandi tuzi ko Imana itagipfa. Rero niba ukora ibyaha, bivuze ngo uwo mwuka uzawupfana. Uyu mubiri w'inyuma uzapfa, usigarana uwo mwuka w'ubugingo. Kandi uwo mwuka nusigara uzabaho iteka ryose. Bivuze ngo gushya no gushya iteka ryose. Mwene data, garukira uzukorere mwami. Hari igihe waba guhanura, wenda ukabukora n'ibindi byaho usambanira mu murimo, garukira uzukorere Yesu. Garukiraho inzira z'ikigendwa. Yesaya arabyandika aravuga ngo nimuze dushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, ngo nitumwambaze akiri bugufi, ngo ukiranirwa areke ibyo yibwira. Nawe garukiraho. Washakaga indamu mu bantu b'Imana, garukiraho ngaho, kuko Imana ari nziza kandi yiteguye kukugirira ibambe. Nawe wagarukiraho. Wirirwa wakabana amafaranga babwira ngo nibwo bahanurira, wagarukira
rekeraho nshuti, iyo aduhereye ubuntu ni nawe yaguhera ubuntu, yahuwe n'uwo muntu urimo ubwira. Nawe rero mu gihe mukorera Imana udafite icyo urebeyeho, wishaka indamu, wikegiriza nkana. Dore hari ubwoko butatu bw'abahanuzi: hari umuhanuzi w'umwana, hari umuhanuzi w'ukuri, hari n'umuhanuzi w'umubeshyi, uwo wigiza nkana. Niba rero uzi icyiciro urimo, menya uko witwara muvandimwe. Rero dusenga Imana guhera umunsi umenye ko hari aho gutabaza. Nkubwira ngo tuzajya imbere y'intebe y'urubanza, tuzajya imbere y'intebe y'urubanza, aho tuzabona bya bikomerezwa byo mu isi birimo bikorwa n'isoni kuko bitubashye Imana. Tubona ba bandi twavugaga ngo bariya barakomeye, tubona bacishijwe bugufi kuko iriya ntebe ifite igitinyiro. Mwene data, watangira rero kwita ku iherezo ryawe. Ngo nuko Yohana bamushyira ku kirwa Patimosi, ngo agere ku kirwa cy'i Patimosi abona ibintu bitandukanye cyane. Ajya mu mayerekwa, abona umuhanda w'amazahabu, abona Uwiteka abana y'amabuye yanditseho amazina mashya, ibuye rya yasipi. Ibyo byose arabibona, abona ko uwo mudugudu Uwiteka ategurira abantu be ni umudugudu mwiza, ni umudugudu utarimo amarira, ni umudugudu utarimo UNICEF, ni umudugudu utarimo pamu, ni umudugudu tarabone forestai utarimo amarira. Nta bupfubyi buriyo, hoya, nta bukode, nta muntu uzaza uguhagararaho ngo akubwire ngo ishyura inzu, nta mitiweli zibayo. Hari ahantu, ni ahantu heza. Mwene data, wava mu miruho, Yesu yiteguye kukuruhura kuko niwe nshuti nziza, niwe mu byo utajya udutererana. Jambo rirambwira neza ngo nubwo Aburahamu atatuzi, haleluya, Isirayeli natwemere, ariko Uwiteka waratuzi. Ngo kandi ngo umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana, ngo niba uko yonyeje ariko Uwiteka ntazatwibagirwa. Kadusengero mwene data, umwanzuro ni wawe. Mwibutsa ngo ukore subscribe ku Ikamba Calvary TV, ukurusheho kudushyigikira, ukanda no kunzogera. Kadufatanye gusenga, nuzaho guhindura kuko uri umukozi w'Imana. Ntabwo rero Imana yakemera kugutakaza keretse wowe nushaka kuyitakaza, kuko iyo uyihunze iraguhunga, kuko ni umubyeyi uhora witeguye kugira ibambe. Mana, mu izina rya Yesu tugushimiye ijambo ryawe, bana natwe kandi udushyigikire uko turyumvishe rigira icyo ryubaka mu buzima bwacu, kuko ni wowe Mana kandi ni wowe uriho, kuko tuzi ko umugambi wa ku buzima bwacu ari mwiza. Ganza rero mubyeyi, udushoboze gutsinda ibyaha, ushoboza abantu kureka ikibi, ushoboza abantu kuva mu buyobe, ubagire neza kuko uri umubyeyi. Komeza rero kubana natwe kandi udushoboze ibyo tutashobora kuko turi abanyantege nke. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.